Amahoro kumwese no guhamya ibikorwa biraduhindura. Iyo dukunda ng'ubuntu gusa, turavugana ncabizi. Oh, iyo Bonheur Comedy, turabakunda, muri ab'agaciro. Ujye dukuze nk'ukwezi gutaha kugira ngo inzara ntabwo imaze kundembya, nibe nawe wenda ujaga kubunga mu baturanyi bakagura. Ngaho se wambona ndi kubunga? Mbe mwana, mu kanya uvuye he? Ubwo budasiba bwagiyemo iki? Ntabwo wari ukurya. Umva rero, hano basa n'ubucara udushinge, ugiye gushaka ahantu kuko icyo kurya kiba igitoki, iyo iki niyo twabona inka tukayiterura. Ntacyo wayiteruye, ni imashini, ntafite inkono isa, ahubwo tugenda. Komera, komera, komera. Komera cyane, macupa we. Komera ihemu we. Iminsi myinshi. Ikirere yagusize amahoro. Utayokutana iya namba ya hitire sha. None se mwo tumbarira. Iminsi myinshi sha, nanjye ndi kugaseka, ariko nawe niba ujyagaho wanajya. Aye, iminsi igiye bikorera ku ntoki ngubu ngubu. Iminsi myinshi mwo, wari waragiye Iminsi he? myinshi. Aye, iminsi myinshi ndi kumva buri gihe ndi kumva ntazi iminsi. Sha, njye navuye muri hitireni mwana, mpita yizira inaha. We ibuka muri 94 sha. Nese wari uvuga hehe mwa? Nagiye ahandi nkubitira ngo ni mu mugandi ngo ni kwa Museveni. Wahindutse mwa, ni ukuri kw'Imana, umva. Awe, ubuzima bwaranze sha. Banze si gute kandi ndi kubona umeze neza? Sha, mu bihemu rero kaza nkubwire mu wanyu wanjye. Mbanye ndi kukumva. 94 urashaka sha. Ubi naho uracahamenya. Ubwo ntabwo urakoze kuye, ubwo nayobewe waje nkubwo ndaga. Ubwo kiri gumaga inaha reba igihe muri 94 kivuye mu ntambara yitiriye. Ese nigende urabona ndi kubona na mwarose amazu manini zigeze no hejuru gagerekeranye. Ubundi siniko kuvuga ati nangaha niho hari wanje ikuyobe. Aho kintu wanje kuvuga ndangire koko bamuvandimwe. Sha, ndi kwibuka cya gisasu cyari kiri impande y'umugongo sha, muri hitireni. Umbwira ukumbwira nawe kandi ibisasu kandi. Tugaheruka kera mwa, nese ubu umugore wawe uracyamwibuka ukuntu yari cyiza sha? Ibi? Ah, umugore wawe ukuntu yari igisupusupu. Ah. Buriya haza nkubwira rero bihembo. Bo. Ukamara agiye mu Buganda kwa Museveni. Barazamutse muri imodoka yabaga bingana nka gutya. Izo kwa Museveni. Ati uri budawa. Utamusubiza ngo ati usuze cya. Ubwo yanjye yamugira ati wasuze ute? Wowe iki? Wasuze ute? Ah. Abati wasuze cya. Gutya. Eh. Usuze cya. Ko warasa ku ntego urimo. Ha. Ntego tukajyana. Eh. Umwanya wanje. Tukomeza kuganira. Ariko hari ikintu kimwe no kuba yakumenya kuba ku mutima. Igize kandi. Dore muri iyi 94 kuko intambara ya Hitler. Ese nigenda none ndatashe. Nabuze iwanjye. Njye nagiraga ngo urwa rusasu rwaraguhitanye. Oya. Ubu nabuze iwanjye no kureba amazu kugataga n'ibigezi bibiri n'ibyerekeranye. Ahubwo ni kuri wa mugore w'umupfakazi. Ah, umugore wa siko kera bati umugabo umugore wawe yari afite n'undi mugabo arapfa, ariko tugende ndahakwereka. Nta kibazo, wenda waza kurangira iwanjye ariko nta kibazo. Ahubwo niyo yihutirwa vuba, tunyaruke tunyangure, ndi kubona unananiwe, iyo baga twanayigufasha. Eh, nta kibazo mwankwaza Ninjira yitwara. ariko narabizeraga. Heka neza umenye ko harimo amafaranga. Ntabwo amafaranga, ibintu bigakomera. Tugiye kugenda, tugende. Nugera aha, nitugera hano hagera imbere, ugenda uri kwirukanka, uhita ukwepera ahandi mu rutoki. Ariko twebwe uri ibintu byo kwiba. Genda. Twagiye. Ugenda ugishyiremo munsi y'inzu. Turashonje, ariko harimo amafaranga, hakaba harimo n'imyaka. Nkangari. Ye muri kumwe, tugenda. Tugenda. Igihe kinini mwa igihe kirenge cya igikapu kirenge. Nari nzi ko wakwenda. Ngo kiriya gisasu uko bagiteraga nagira ngo kiraguhitanira, wahise gukwawe nanjye gukwaje. Aya. Wakuri wagira ngo we. Cyane nani bakora bashaki? Ukuntu hitiranye, bari bamfashe neza abasirikari mwanje mwabashiriye ku rugamba, narazaga ngo we tugende. Uriya. Ni kugira ngo wende wari kuza ufite umuduga. Umuduga w'iki? Imodoka. Imodoka. Iyi bya bindi bigiraga ibipine binini, ibyo. Muvuga muri kugenda nyine, si ubwo turagenda. By'iterambere. Kigiye kuhagera hari naha turi kubona ko habaye mu kizungu. Burya baba babitaga abashoramari sha. Abafuramari. Abashoramari baraje badusanga mu kiyaga hagati, uzi ko ariho twari dutuye, nuko baratwimura, batwubakiraga amazu meza guca, umva uko uri kuyabona, yubatse neza neza cyane. Tugende ko ni kumva bimeze nabi mu kawuturara. Kamera ajyana yo nasanga imbere. Urakomeza hariya hirya, urajya hariya hirya, umanuke, uzamuke, ndagusanga imbere. Kamera agiye. Hagarike nanjye. Ubaze yuko ndi nyuma yabo, ibintu birakomeye. Reka aze musake ndebe ntaki abagabo tuvugana binashoboka. We wabwa. Babaza ko baratuburira abantu bavuye mu Bugande bose, ntuburiye ubagufashe, uburiye siko kangahe wanambutse ko nkugenda uraja he kutari wansubiza? Sinda gusubiza urindi, ndi kukubwira ico gikapu kivanye siko bari bantumye ku muhanda, ahubwo sinzi n'ukuntu igana ibi bagutegeka ku muhanda. Ico gikapu cy'umuntu ruvuye mu Bugande, mukaba bagiye mubona bihema mwari mu kimwatsi. Uyu munsi ndamuzi, reba ntabwo ari so wambonanye Kiza ukuri. Reba ntabwo ari papa wawe, ntabwo ari papa, nambutse nigendera nje. Ariko se wareka None se ubu wareka ko turavuga ubu bafashe ibyo bikene byawe bakabitera ku manga, bazasubira mu manga, ubwo byari kubera iki? Kiza ukuri, icyo gikapu hano gikunda aka ugenda maramaza. Ngiye kukinyaga se iki? Ariko se ubu ngubu nzi ukuntu, ariko se njye ubu ngubu ukunziza icyo wampereza ibyanjye? Shaka iki? Nshaka kujyana ibintu bantumye, se ifu yanjye nk'ubu ngubu uyimenye wavuga ko uri mubi. Ntabwo ushaka amahari. Ese ifu y'igikoma kari kakugwaye, wampereza ibyanjye mwana we hasi. Biriya sha, genda uzane bya bintu, turebe inyuma bishyu bya bintu bya bindi wazanye. Iyo nazanye? Bya bindi si twati wa mugabo wa Eh, cya gikapu ibintu abantu barakinyaka nese. Ngo kuki? Ubona wakimeresha ibisore by'inkorokoro buri kundeba, uzi ko Ewe data we! nageze mu nzira turahura birabinyaka. Zumbigenjeje nteko. Mbese uri gupfukamanga nk'isakurume igiye gukonda. Uratuwa. Utangiye kwinjiza ikiganiro ibyo wagiye ugenda ijoro ngo nigende ryonda. Ujye. byarangiye. None siko byarangiye. Bakubizane. Ibiki? Bakubizane sha, ntabwo Reka wagera. nkigendera ariko. Gera wagera na gutyo. Reka nkigendera. Ubizane, njye ubizane. Ibiki wonde ku. Ukuntu ndi kutibwira sha. None se wowe bimpereza Njyewe abasore ubizane babiri. ariko njyewe. None se wari.